Good morning, good afternoon, good evening. Ladies and gentlemen, this is Learn English Fast. Anikuri igavuba icyongereza. We teach you in a way that helps you learn and start speak the English you are learning. Tukwigisha mu buryo wiga ugatangira kuvuga icyongereza uri kwiga. Today we are going to learn 12 tenses. Uyu munsi tujye kwiga ibihe 12 by'icyongereza. Let me tell you, my friend, this is the most important lesson you will ever learn. Masomo sinzigera nkwigisha mu cyongereza kubwije ukuri, iri ni ryo somo rya mbere ry'ingenzi ukeneye kuba wamenya. So take enough time and understand this lesson because it will help you so much. Ndagusabye ngo ufate igihe gihagije iri somo urisobanukirwe, kuko rwose nkubwire yuko nakabando gakomeye urabo witeganyirije mu kwiga ururimi rw'icyongereza. Hari amasomo menshi bizagufasha gusobanukirwa kubera yuko wumvishije isomo. Ikindi nanone, iri somo rizagufasha no kuba wavuga icyongereza. Iyo tuvuga interuro, dukina kuvuga ibintu byabaye, ibintu bizaba, ibintu biri kuba, ibintu bigiye kuba icyo gihe, kugira ngo ubashe kuvuga ibintu mw'ibyo bihe byose nuko uzi isomo wararyumvishe neza. That is what we are going to be doing. Before we dive into the lesson of today, I want you to know that if you need a book, ukeneye igitabo cyo kukwigisha icyongereza, dufite igitabo kirimo regular verbs, irregular verbs and these 12 tenses. Igitabo kirimo inshinga zikurikiza amategeko ndetse nizidakurikiza amategeko, hakiyongeraho n'ibi bihe uko ari 12 by'icyongereza. Rero niba wumva ukeneye iki gitabo, reka tukubwire yuko wakibona. Ikindi nanone, dufite igitabo kirimo dialogues, ibiganiro birimo icyongereza n'ikinyarwanda kuri topics zigiye zitandukanye, kugira ngo uwe ushobora kuba wavuga nyuma yo gusoma iki gitabo. And again, dufite n'igitabo kirimo interuro zitandukanye z'icyongereza n'ikinyarwanda, hakabamo ibibazo n'ibisubizo by'icyongereza n'ikinyarwanda. Iki gitabo cyagufasha ibintu bigakomeza kugenda neza. Dufite n'ikindi gitabo kirimo grammar, nuvuga ngo ni kibonezamvugo cy'icyongereza. Nuvuga ngo grammar igufasha gukosora amakosa icyongereza ku buryo uvuga icyongereza ufitiye icyizere. Kandi icyo dukeneye kugira ngo uvuge icyongereza ni confidence. Iyo ubuze confidence, ntabwo wapfa gushobora kuvuga icyongereza. And again, dufite n'igitabo cy'abatangizi, umushaka kuba yatangira. Iki gitabo cyagufasha kuko iyo wagize itangiriro ryiza ku icyongereza, nabyo bigenda neza. Tukagira n'igitabo cy'aba advanced, harimo phrasal verbs, idioms, slang. Kinacyo ni igitabo cyiza ku bantu bashaka kongera icyongereza basanzwe bazi. Ikindi nanone nuko, if you are in USA, Canada, Europe or any part of the world and you feel like you want to learn English from beginning or you want to improve what you already know, we can teach you. Waba uri muri Canada, muri Europe, muri Amerika cyangwa se ahandi hose, ukaba wifuza kwiga icyongereza, waba uri gutangira cyangwa se ushaka kongera ibyo usanzwe uzi, twakwigisha bikagenda neza cyane. We can teach you via Zoom, twakwigishiza kuri Zoom. We have wonderful lessons just waiting for you. Dufite amasomo ameze neza cyane agutegereje kugira ngo uze uyige. Now let's dive into the lesson. I'm very excited that you are going to learn this lesson. Ngo sindishimye yuko ugiye kwiga iri somo. Simple present niyo tugiye kuba twaheraho. Nshaka kugira ngo uyisobanukirwe. Ubundi hari abantu bavuga ngo simple present ni ikintu kiri kuba nonaha. No, simple present mu kinyarwanda isobanura indagihe. Indagihe rero bivuze iki? Indagihe ntabwo ari iki gihe turimo nonaha. Benshi barabyitiranya. Indagihe birasobanuye ngo timeless tense, niko bisobanura mu cyongereza. Timeless tense ni tense itagira igihe, nibyo bisobanura indagihe.
okay ariko indagihe ishobora no kuba mu gihe turimo muri rusange tufata urugero n'iminsi turimo iyo nayo ni indagihe iyo tuvuze ngo n'iki gihe turimo ni indagihe ntabwo bivuze ngo ni nonaha ubu navuga ngo I'm teaching niba mvuze ngo I'm teaching iyo ntabwo ari indagihe iyo ni present continuous ni igikorwa kiri kuba nonaha simple present gushaka gukoresha simple present wavuga ngo I teach ndigisha iyo niyo ndagiye no kuvuga ngo ni igikorwa nshobora kuba narakoze mu gihe cyatambutse n'ubu nkaba nyikora muri minsi turimo ndetse no mu gihe kiri imbere nkaba nteganya gukomeza kwigisha cyubye nzavuga ngo I teach ndigisha rero niyo mpamvu tuyita ngo ni timeless tense indagihe ntabwo yavuze ngo ni ikintu kiri kuba nonaha that is it noneho reka ngusobanurire iyi simple present ngo tuyikoresha hehe yuko umaze gusobanukirwa uko dukoresha inshinga muri simple present izi neza yuko ubizi neza noneho ubu tujye tudukomeza nibyo twarangije kubona simple present ikoreshwa ute iyo tugeze kuri hi na shi na it uko bigenda bihinduka iyo nshinga irangizwa na o uko bigenda iryo ryo somo twabonye mu gitondo ubu rero kuri uyu mugoroba ngiye kugufasha gusobanukirwa simple present aho igenda ikoreshwa ahantu hambere simple present tuyikoresha tuvuga general fact nuvuga ngo ni ibintu by'ukuri twese tuba twemera niba ari ikintu twese twemera tukaba tuzi ko ariko kimeze dukoresha simple present nk'urugero tuvuze ngo we speak Kinyarwanda tuvuga Ikinyarwanda ibyo ni ibintu n'umuntu uri muri Amerika yemera ko mu Rwanda tuvuga Ikinyarwanda iyo ni simple present cyangwa se urugero nshaka kuvuga ngo this tie costs 5000 i clavate igura 5000 this tie costs 5000 ndivuga ngo cost 5000 igura 5000 ndivuga ngo ndikoresha simple present kubera yuko ndi kuvuga ikintu cyukuri nawe wakemera yuko igura 5000 nanjye nkabyemera n'undi akabyemera icyo gihe rero iyo ni general fact dukoresha simple present ahandi dukoresha simple present ni hehe dukoresha nanone simple present for actions that happen regularly igikorwa kiba kikagenda kisubiramo actions that happen repeatedly or regularly kigitukosha simple present cyo gikorwa kigenda kisubiramo uzamenye ngo urakoresha simple present reka turi urugero I can say I take guitar lessons every Friday I take guitar lessons every Friday njafata amasomo yo gucuranga gitari buri kwa gatanu ni igikorwa nkora buri kwa gatanu cyo gihe nzakoresha simple present cyangwa se navuga ngo I go to church every Sunday njya gusenga ku cyumweru I go to church every Sunday njya gusenga buri ku cyumweru that is action that I do repeatedly ni igikorwa nkora kikagenda kisubiramo in that case you use simple present iyo bimeze gutyo ari igikorwa kigenda kisubiramo ukoresha simple present now let's see ahandi dukoresha simple present ushobora no gukoresha simple present for future plans ari gahunda ufite uzakora mu gihe kiri imbere nabwo wakoresha simple present ariko tonde mu gihe tujye kuvuga igikorwa kizaba mu gihe kiri imbere twifashishije simple present iki gihe time period cyangwa se ijambo rigaragaza igihe icyo kintu kizabera rigomba kuba rihari ridahari no that's not good you can say let's go there tomorrow reka tuzajyeyo ejo let's go there tomorrow kumva ijambo tomorrow rikuza ndikoresha simple present ariko nkazana ijambo tomorrow ndikoresha simple present mvuga ikintu kizaba mu gihe kiri imbere ahandi dukoresha simple present dukoresha simple present mu gihe turi muri imperative ni gihe uri gutegeka iyo utegeka cyo gihe cyose ukoresha simple present wavuga ngo sit down icara sit down niba mvuze ngo icara bankoresheje simple present come in injira niba mvuze ngo come in ndakubwiye ngo ntwaye uruhusa ngo injira icyo gihe ubundi ni tegeko iyo rero ni simple present ubugomba gukoresha na hari akandi kantu nshaka ko umenya gakunda gukonfusinga abantu cyangwa se gakunda gutera urujijo abantu aho bavuga ngo simple present uyikoresha mu gikorwa kiri kuba nona birashoboka
birashoboka ko twakoresha simple present tuvuga igikorwa kiri kuba nonaha ariko ni gake cyane bikora gutya dukoresha simple present tuvuga igikorwa kiri kuba nonaha igiye gusa icyo gikorwa kiba kigahita kirangira at the moment of speaking tukivuga kigahita kirangira mvuze ngo he shoots him aramurashe ni igikorwa ubwo navugaga no umuntu ashobora kuba yarangije gupfa kare icyo gihe rero bivuze ngo aramurashe ni igikorwa cyahise kiba gita kirangira cyangwa se nkavuga ngo ateye umupira John kicks the ball John ateye umupira nivuga ngo John kicks the ball hari yarangije gutsinda icyo gihe abantu bari gukora commentary ku mupira bashobora kuba bakoresha izo nteruro bavuga ibikorwa biri kuba bigahita birangira n'urundi rugero twavuga ngo he falls down aguye hasi ni igikorwa kibaye nonaha gihita kirangira aho niho dukoresha simple present tuvuga ibikorwa biri kuba nonaha ndetse bigahita birangira noneho reka dukomeze tureba present continuous present continuous yo tuyikoresha tuvuga ibikorwa biri kuba nonaha at the moment of speaking igikorwa kiri kuba nonaha kikaba gikomeje dukoresha present continuous remember nakubwiye yuko iyo tuvuga ibikorwa biri kuba nonaha byaba ari nonaha byaba ari mu gihe cyatambutse cyangwa se mu gihe kiri imbere ariko akaba arimo gukomeza tukifashisha verb to be tuvuga ngo inyunganizi to be niyo iza ikunganira hanonaha navuga ngo I'm teaching ndi kwigisha ni igikorwa ndi gukora nonaha this is the action that I'm doing right now at the moment of speaking ni igikorwa ndi kuvuga nonaha ni igikorwa ndi gukora nonaha ubwo ndi kuvuga you are learning english uri kwiga icyongereza this is something that you are doing just right now ni igikorwa uri gukora nonaha iyo abari present continuous nduvuga ngo igihe cyose uri kuvuga ibikorwa bikomeza byumenya yuko niba biri kuba nonaha cyangwa umwanya urimo byumenya yuko iyo abari present continuous let's see more sentences we can say we are singing turi kuririmba we are singing turi kuririmba cyangwa se tukavuga ngo they are cooking baratetse they are cooking cyangwa tukaba twavuga ngo our parents are preparing ababyeyi bacu bari kwitegura our parents are preparing nanone iyi present continuous twanayikoresha tuvuga ibintu tuzakora mu gihe kiri imbere future arrangements ibintu twateguye kuzakora mu gihe kiri imbere naho twakoresha present continuous igihe cyose tugiye gukoresha present continuous remember verb to be muri simple present tukongera inform cyangwa se ing kuri verb tugiye gukoresha nk'urugero twavuga ngo we are getting married next week tuzashyingiranwa mu cyumweru gitaha we are getting married next week turi kuvuga igikorwa kizaba mu gihe kiri imbere urundi rugero twavuga ngo I'm flying tomorrow bivuze ngo nzafata indege ejo I'm flying tomorrow when are you going to fly uzafata indege ryari I'm flying tomorrow nzafata indege ejo I'm flying tomorrow that is present continuous ahandi dukoresha present continuous tuyikoresha tuvuga ibikorwa biri kuba mu gihe turimo ariko hakaba hariho impinduka ziri kuba zigaragara nshaka kuvuga ngo this child is growing so fast uyu mwana ari gukura cyane this child is growing so fast I'm talking about something that is happening around of this time mu gihe turimo ndi kuvuga yuko umwana ari gukura n'ibintu bigaragara cyangwa se nkavuga ngo Rwanda is developing igihugu cy'u Rwanda kiri gutera imbere Rwanda is developing okay that is present continuous now let's talk about present perfect tujye tuyikoresha tuvuga ibintu byabaye mu gihe cyatambutse ariko bikaba bifite impact nonaha okay dufata urugero
Nje nshobora kuza kugusura, nagusura ukampa ibyo kurya. Nkakubwira ngo nariye. Hari igikorwa nakoze kare, none umpaye ibyo kurya, ndabyanze kubera ikindi gikorwa nakoze kare. Nuvuga ngo igikorwa nakoze kare gifite impact nonaha. Nuvuga ngo kiracyafite uruhare mu bikorwa bya nonaha. Kigiye nzavuga ngo I have eaten. Present perfect ko tuyikora, dukoresha verb to have plus past participle of the verb. Ubundi past participle nicyo twita auxiliary, nayo ni inyunganizi, ntabwo ari igihe cy'inshinga. Simple past ni igihe cyatambutse, ariko past participle ni inyunganizi. Past participle ziba zifashishwa cyane mu ma perfect tenses. Ahandi past participle tuyikoresha ikora ari nka adjective. Ni ukuvuga ngo adjective mu Kinyarwanda iyo twita ntera. Adjective ni ijambo risobanura izina uko rimeze. Okay? Tuvushatse kuvuga nk'umugabo, tukavuga nti uyu mugabo yasomye ibitabo, wavuga ngo this man is learned. Uyu mugabo yasoma. This man is learned. Iryo jambo learned rigusobanura ngo uwo mugabo ameze ate, turivuga ko yasomye ibitabo byinshi cyane. Past participle rero akenshi zikoreshwa zisobanura imimerere y'izina. Ibyo niko bimeze. Urundi rugero nshobora kukubaza ngo how long have you known each other? Mumaze igihe kingana iki muziranye? How long have you known each other? Niba nkubajije gutyo, ni ikintu mwatangiye gukora kera, ariko n'ubu kiracyafite ingaruka kuko muracyaziranye. Kigiye nzakubaza ngo how long have you known each other? Mumaze igihe kingana iki muziranye? Hari igihe ujya gupresenta umusheri wawe bakaba bakubaza ngo how long have you known each other? Mumaze igihe kingana iki muziranye? So that is the sentence. Now, ahandi dukoresha present perfect. Twakoresha present perfect tuvuga something that happened in the past but at an unspecified time. Ikintu cyabaye mu gihe cyatambutse ariko tutagaragaje neza ngo cyabaye ryari. At an unspecified time, igihe tugaragaje igihe cyabereye, iyo ntabwo abari present perfect. Icyo gihe niba yahindutse simple past. Natuvuze ngo yesterday, last week, tukabigaragaza, icyo gihe noneho iba yabaye simple past. But when time is not specified, iyo igihe tutakigaragaje neza, iyo abari present perfect. Let's see the examples. Reka turebe ingero kuko njyewe nizera yuko iyo wize ukoresheje ingero nibyo biba byagufasha. Urugero rwa mbere, I can say I've met a lot of superstars. I've met a lot of superstars. Nahuye n'abastari benshi. I've met a lot of superstars. Have ni verb to have, met past participle verb to meet. Nahuye n'abastari benshi. Icyo gihe rero ntabwo nagaragaje ngo nahuye nabo ryari. Ariko niba narahuye nabo ejo, nzavuga ngo I met a lot of superstars yesterday. Kuko ni ikintu cyabaye ejo, nagaragaje igihe cyabereye. I met a lot of superstars yesterday. Kuva nagaragaje igihe cyabereye, icyo gihe iyi yabaye simple past. Mu gihe ntabigaragaje ukoresha present perfect. Ariko icyo wamenya nuko Abanyamerika bo mu mwanya wo gukoresha present perfect bakunda gukoresha simple past mu mwanya wa present perfect, kuko Abanyamerika ntabwo bigora. Okay, now let's see next one. Urundi rugero rwa kabiri ushobora kuvuga ngo we've already taken the test, bivuze ngo twarangije gufata ikizamini. Hari umunyeshuri aza aje gukora ikizamini yakerewe, ukamubwira ati we've already taken the test, ikizamini twakirangije kare. We've already taken the test. Ariko ntabwo nagaragaje ngo byabaye ryari, ahubwo nuko ngaragaza yuko byarangiye gusa. We've already taken the test, twarangije gukora ikizamini. Urundi rugero dushaka twavuga ngo I've been to Kigali several times. Nageze i Kigali inshuro nyinshi. Ushobora guhurira n'umuntu nko muri Amerika noneho ukamubaza ngo do you know Rwanda, uzi u Rwanda, akaba yagusubiza ngo I've been to Kigali several times. Nageze i Kigali inshuro nyinshi. I've been to Kigali
several times. Tuvuga several, ntabwo ari several, tuvuga several. I've been to Kigali several times. Nageze I Kigali inshuro nyinshi. Ntabwo ngo ni igikorwa cyabaye mu gihe cyatambutse, ariko ntabwo ari kugaragaza ngo cyabaye ryari. I hope you are learning, and if you are learning, I want to ask you to subscribe and give us a like. Give us a like, my friend, because it helps us so much. You do I like, we need to prepare more lessons like this one. It means you are talking without talking. Uvuze utiriwe unavuga. Ikindi, if you know someone who wants to learn English, just share the lesson with the person. Wasangiza iri somo umuntu uzi ushaka kugicyongereza. That is great support. You want to keep growing. You can even share this lesson to WhatsApp status or on Facebook or in WhatsApp groups. Cyangwa se ukabasha sangiza isomo mu group ya WhatsApp, ugunu ufasha ukomeye cyane. We're not asking you money, just that. Icyo nicyo turi kugusaba. Now let's continue with another tense. Reka dukomeze tureba ikindi gihe. Nanone dukoresha present perfect tuvuga ibintu byatangiye mu gihe cyatambutse, bikagenda bigakomeza, bikaza bikagera mu gihe turimo. Naho dukoresha present perfect. Example, I can say I've lived in this house for 10 years. Iyi nzu nayibayemo imyaka 10. Ndetse n'ubu ndacyayirimo. I've lived in this house for 10 years. Ni ikintu cyatangiye mu gihe cyatambutse. Till now, ndacyayituyemo. I've lived in this house for 10 years. Reka turebe urundi rugero. You can say, Peter has worked at the same company since 1992. Peter has worked at the same company since 1992. Peter akoraga mu ruganda rumwe kuva muri 1992. Ni ukuvuga ngo, guhera muri 1992, till now, aracyakora mu rwo ruganda. Nanone, dukoresha present perfect mu gihe turi kuvuga ibintu bitigeze binabaho. Ibintu bitigeze bibaho, you can use present perfect. Ushobora kuvuga ngo, I've never broken a bone. Sindavunika igufa. I've never broken a bone. Cyangwa se, you can say, I've never been to China. Sindagera mu Bushinwa. We're talking about experience. I've never been to China. Another example, you can say, my parents have never eaten pork. My parents have never eaten a pork. Ababyeyi banjye ntabwo bari barya inyama y'ingurube. Iyo ni present perfect. Ndi kuvuga ibintu bitigeze bibaho. Nanone twanayikoresha tuvuga experience we had in our lifetime. Experience we had in our lifetime. Nango ibintu twanyuzemo mu buzima. Example, you can say, I have been in USA twice. Nageze muri Amerika inshuro ebyiri. I have been in USA twice. Ndi kuvuga experience yanjye. I have been to Canada once. Nageze muri Canada inshuro imwe. I've been to Canada once. I've been in USA twice. Nageze muri Amerika inshuro ebyiri. I'm sharing with you my experience. Ndi kukubwira ibyo nanyuzemo. Kigereyo ndi gukoresha present perfect. Last example, you can say, I've been in Kigali three times. Nageze Kigali inshuro eshatu. Now, moving on, we are going to see present perfect continuous. Present perfect continuous, niyo tense tugezeho. Niba wumvise present perfect continuous, yo ndoroshye cyane. Present perfect continuous, tuba tuvuga ikintu cyabaye mu gihe cyashize, something that happened in the past and continued to the present, kikaza, kikaba cyakomeza no mu gihe turimo. Urugero dushaka twavuga ngo, Laura has been studying since 7 a.m. Laura yari kwiga kuva saa moya, ndetse kugeza n'ubu aracyakomeje kwiga. Ni igikorwa yatangiye kare n'ubu akomeje kugikora. Laura has been studying since 7 a.m. Urugero rwa kabiri dushaka twavuga ngo, we've been waiting for you for an hour. We've been waiting for you for an hour. Bisobanura ngo tumaze isaha tugutegereje. Ndetse n'ubu turacyagutegereje. Harya umuntu aguhamagara none se muri? Ewe we, tumaze isaha tugutegereje. Ndetse n'ubu turacyagutegereje. We've been waiting for you for an hour. And we are still waiting. Ndetse turacyategereje.
You can say, I've been thinking a lot about you. I have been thinking a lot about you. I have been thinking a lot about you. Now, we are going to see simple past. Simple past, yo, tuyikoresha tuvuga ibintu byabaye mu gihe cyatambutse. Ntekereza ko benshi muzi uko dukoresha simple past. Simple past twongeraho ed ku nshinga zikurikiza amategeko. Iyo inshinga ikurikiza amategeko wongeraho ed cyangwa se d iyo inshinga irangizwa na a. Ikindi ukwiye kumenya kuri simple past, hari inshinga zidakurikiza amategeko, irregular verbs. Ukwiye kuba wakwicara ukazimenya. Hari igihe batubwiraga ngo ubwenge buba mu kibuno. So then when it comes to mastering irregular verbs, you need to sit, relax, and learn them, understand them. Icyo gihe cyongeza kizakorohera. Icara wige irregular verbs neza, uzumve, uzisobanukirwe. Noneho dukoresha simple past tuvuga events that started in the past and finished in the past. Ibintu byabaye mu gihe cyatambutse ndetse bikarangirira mu gihe cyatambutse, that is simple past. Something that started in the past and finished in the past. Examples. You can say, I worked as research assistant in 2001. Nakoze nkungirije mu bushakashatsi muri 2001. I worked as research assistant in 2001. Icyo gihe rero ndi kuvuga igikorwa cyabaye mu gihe cyatambutse ndetse cyararangiye. Ndakoresha simple past. Another example. You can say, he called me 10 minutes ago. Yampamagaye minuti 10 yatambutse. He called me 10 minutes ago. Tuvuga minutes, ntabwo tuvuga minutes. Tuvuga minutes. He called me 10 minutes ago. Next one. You can say, we went to Bahamas last summer. Twagiye muri Bahamas mu mpeshyi iherutse. Ahandi dukoresha simple past, dukoresha simple past tuvuga habit y'igihe cyatambutse. Ni ngo nakamenyero, ni ibintu byabaga byisubiramo mu gihe cyatambutse. Ushobora kuvuga ngo I walked to school. Nagendaga n'amaguru ngiye ku ishuri. Nkikiri umwana, I walked to school. Nagendaga n'amaguru. Icyo gihe ndi kuvuga ikintu cyabaga mu gihe cyashize ndetse cyagendaga cyisubiramo. Okay, ushatse wavuga ngo I used to walk going to school. Nagendaga n'amaguru ngiye ku shuri. Let's see next tense. Reka turebe tense ikurikiyeho. Tense tugezeho niyo twita past continuous. Past continuous tuyikoresha tuvuga ibintu byabaye mu gihe cyashize ariko byatwaye umwanya. Ntabwo tuvuze ngo byabaye mu gihe cyashize birakomeza biza mugera mu gihe turimo. Oya, past continuous, abantu bumvise continuous, hari igihe bagira ngo ni ibintu byabaye mu gihe cyatambutse birakomeza bigera mu gihe turimo. Oya, ahubwo ni ibintu byabaye mu gihe cyatambutse birangije bitwara umwanya. Example. I can say, I was taking shower when you called. Nari ndi kwiyuhagira ubwo wahamagaraga. Urabibona yuko iki ni igikorwa cyabaye mu gihe cyatambutse ko cyatwaye umwanya. Ndifashisha verb to be mu gihe cyatambutse, nongereho inform cyangwa se ing ku nshinga ndi gukoresha. Urundi rugero. I was sleeping on the couch when I got home. Yararyamye ku misego ubwo nageraga ira. I was sleeping on the couch when I got home. Urugero rwa nyuma wavuga ngo, when I saw Sam and Tina today, they were arguing. Ubwo nabonaga Tina na Sam uyu munsi bariho batongana. When I saw Sam and Tina today, they were arguing. Bariho batongana. Ni ibikorwa byawe mu gihe cyashize ariko ni ibikorwa byatwaye umwanya. Noneho mu gihe dukoresha iyi past continuous, dukoresha amagambo when cyangwa se while. When na while turi guhuza interuro, kuko akenshi haba ari interuro ebyiri. Bivuga ngo ni ibikorwa bibiri
kimwe kiba cyatwaye umwanya muremure, kindi kikaza kirogoya icyari kiri kuba. Icyo cyarogoye icyari kiri kuba, icyo kiba kiri muri simple past. Noneho icyo cyari kiri kuba kigakomeza muri past continuous. Let's see the example. Jack was reading a book when the phone rang. Jack yarari gusoma igitabo ubwo telefone yasonaga. Jack was reading a book when the telephone rang. Okay, mbango icyo gikorwa cyo ko telefone yasonye cyaje gisanga Jack ari gusoma igitabo. Another example. Nanone intero twavuga ngo the telephone rang while Jack was reading a book. Telefone yasonye mu gihe Jack yari gusoma igitabo. The telephone rang while Jack was reading a book. Tugeze kuri past perfect. Past perfect iroroshye. Past perfect icyo ugomba kumenya gusa nuko muri perfect twifashisha verb to have. Narabikwigishije. Verb to have tuyikoresha mu ma perfect tenses. Past perfect rero ubwo tuzaza gukoresha verb to have mu gihe cyatambutse abari had twongereho past participle. Igiturimo perfect tenses twifashisha past participle. Ni ukuvuga ngo past participle aba ari auxiliary, ari inyunganizi. Dufate nk'urugero, navuga ngo I had eaten, nari nariye. Had ni verb to have mu gihe cyatambutse, mwongeraho eaten past participle verb to eat. Past perfect rero tuyikoresha hehe? Tuyikoresha tuvuga igikorwa cyabaye mbere y'ikindi gikorwa mu gihe cyatambutse. Hari ibikorwa bibiri byabaye mu gihe cyatambutse, kimwe cyabaye kibanjije ikindi, icyo cyabanjije ikindi nicyo gifata past perfect. Example. By the time we arrived to the station, the bus had left. Ngo twageraga kuri station, bus yari yagiye. By the time we arrived to the station, bus had left. Bus yari yagiye. Ni ukuvuga ngo twe tugiye kujya kuhagera, hari igikorwa cyari cyabanje kuba. Icyo gikorwa cyabanje kuba nuko bus yaragiye, twe tubona kuhagera. Icyo gikorwa cyabaye mbere y'ikindi rero cyo gifata past perfect. Let's see another example. You can say, when I woke up, I found that my wife had cooked breakfast. When I woke up, I found that my wife had cooked breakfast. Ubwo nabyukaga nasanze madamu wanjye yatetse amafunguro mu gitondo. My wife had cooked breakfast. Mugore wanjye yatetse amafunguro ya mu gitondo. Iyo ni past perfect. Dukomeze na past perfect continuous. Past perfect continuous iyo tuyikoresha tuvuga something that happened and continued up to another point in the past. Igikorwa cyabaye kiraza kirakomeza kigera mu gihe runaka mu gihe cyatambutse. Urugero twavuga ngo before I lost my job, mbere ko mbura akazi kanjye, before I lost my job, I had been working to some important project. Nandi gukora ku mishinga y'ingenzi cyane. Ni ukuvuga ngo ni igikorwa cyamaze igihe kiraba kirakomeza kugeza igihe gihagaze, akazi karahagarara nyine birarangira. Ubwo something was happening up to a certain point mu gihe cyatambutse. Another example, we can say, I had been studying English by myself before I started taking classes. I had been studying English by myself before I started taking classes. Nari maze igihe ndi kwiga icyongereza niyigisha kugeza ubwo natangiye kujya mfata amasomo y'icyongereza ari abandi bantu bari kunyigisha. Ngo ni igikorwa cyabaye kugera igihe runaka ubona gutangira kwigishwa n'abandi. That is it. Tugeze kuri simple future. Simple future yo iroroshye. Simple future yo tuyikoresha tuvuga ibintu bizaba mu gihe kiri imbere. Ikintu kizaba mu gihe kiri imbere dukoresha will, tukongeraho inshinga ushaka kuvugaho. Example. I will come tomorrow. Nzaza ejo. Ni igikorwa kizaba mu gihe kiri imbere, koreshaho will ngatashyiraho iyo nshinga nta kindi. Tukaba twayikoresha tuvuga predictions, tuvuga ibintu bishobora kuzaba mu gihe kiri imbere. Kwavuga ngo I think president will be the elected. Ntekereza ko perezida
azongera gutorwa. Kindi ukoresha future for promise, uri gutanga isezerano. Iyo utanga isezerano n'umuntu isezerano, koresha future. Example, you can say, I will call you later. Ndibuze kuguhamagara nyuma. I will call you later. Another example, iyo uri guha nk'umuntu ikintu, when you are offering something, you can say, I will give you a ride home. Ndaguha lift nkugeze mu rugo. I will give you a ride home. Cyangwa se uyigihe uri gukora umwanzuro, when you are taking decision, iri gufata umwanzuro, naho wakoresha future. Wenda uri muri restaurant, umuntu arajeje kukwakira, ushaka kumubwira ngo I will take chips and soda. Mume ifiriti, mume na ka soda. I will take chips and soda. Let's see future continuous. Future continuous iyo ni igikorwa kizamugiye kiri imbere ndetse kigakomeza. Something that will happen in the future and it will take time. Kizaba gikomeza. Don't call me at 6 because I'll be driving home. Don't call me at 6 because I'll be driving home. Umpamagare saa 12 kuko ndaza kuba ntwaye ngiye mu rugo. Don't call me at 6 because I'll be driving home. Urundi rugero. You can say, tomorrow morning we will be giving presentation in English. Ejo mu gitondo tuzaturi gutanga presentation iri mu Cyongereza. Tomorrow morning we will be giving presentation in English. Tugeze kuri future perfect. Future perfect iyo niba wibuka past perfect. Past perfect ni igikorwa cyabanjirije kindi. Future perfect nayo ni nka gutyo, ni opposite. Iyo ni igikorwa kizabanziriza kindi mu gihe kiri imbere. Ni will koresha kongeraho have. Will kongeraho have, none ugahita ushyiraho past participle y'iyo nshinga. Future perfect rero ni igikorwa kizaba kikabanziza ikindi gikorwa. Ibikorwa bibiri bizaba, kimwe kizabanziza ikindi. That is future perfect. Action that will be completed before future time. Action that will be completed before future time. We can say, we have traveled to 12 different countries before 2025. Uko 2025 hagera, tuzatangira kutembera mu bihugu 12. We have traveled to 12 different countries before 2025. Another example can say, by the time we go to the stadium, the concert will have started. Ubwo tuzajya kuri stade, concert izaba yatangiye. By the time we go to the concert, by the time we go to the stadium, the concert will have started. All right, now we are going to see the last tense. Tujye kureba tense ya nyuma. Tense ya nyuma niyo twita future perfect continuous. Iyo wumvishe future perfect continuous iroroshye. Future perfect continuous iyo tuyikoresha tuvuga actions that will continue up to the future time. Ni igikorwa kizaba kigakomeza kikagera mu gihe runaka, ariko mu gihe kiri imbere. Nuvuga ngo kizaba kiri mu gihe kiri imbere, gikomeze kigere mu kindi gihe runaka mu gihe kiri imbere. Iyo niyo future perfect continuous. Hazaba harimo gukomeza. Future perfect ni kizaba mu gihe kiri imbere. Future perfect continuous ni kizaba mu gihe kiri imbere, gikomeze kigere igihe runaka gihagarare. Example, by the time she graduates, she will have been studying for 7 years. Ubwo azajya kurangiza azaba yarize imyaka 7. By the time she graduates, she will have been studying for 7 years. Azaba amaze imyaka 7 ari kwiga. Another example, by this time next year, kugera kuri iki gihe mu mwaka utaha, I will have been living in USA for 5 years. Muri Amerika nzaba mpamaze imyaka 5. By the time next year, I will have been living in USA for 5 years. All right. This is Lunch Plus. If you want to learn more lessons on this channel, you can click here and subscribe to keep getting more lessons like this one.